Muri uyu mukino hasi mu minota 90. Ni intsinzi idushimishije kuko byasaga nk'aho turi ahantu habi, twari dukeneye amanota 3 kugira ngo tugire 34. Nyuma y'ayo 34 uba ugaragaza ko bigaragara ko biri ku rwego rwa 90% ko tutazamanuka, kuko Muhazi iramutse itsinze match yayo ikazikinira n'Amagaju, yatsinda muri yo niyo yamanuka. Twebwe rero nta kibazo mumamya ko gihari, ariko ntabwo bihagije. Ubu turashaka n'andi manota nibura, kuko jyewe contrat nari nasinye niyo kuba unbeaten muri match 6 kandi biri kugenda neza. Iyi minota mike yo muyimanaginze gute, umutoza? Bamwe bavugaga bati ni iminota iri bubagore. Ni iminota igenze gute muri by'umwihariko y'ahangaha? Numvaga ntarira. Kubera iki, coach? Yari iminota ikomeye cyane, yari iminota ikomeye cyane. Gukina n'umuntu ushaka ibitego bibiri, ashobora no gukina umwe 10 kugira ngo akwatake. Rero byari ibintu bikomeye, kandi Rayon Sport ni ekipe nziza, ni ekipe ikomeye, ni ekipe ifite abakinnyi beza, ni ekipe rero yagombaga kutwataka. Twaje tubyiteguye, ariko icyo twe twavuze ni ukuvuga ngo nibura muri médiane tubashe kubametiriza. Niba ureba ibintu bakina, ni ugukina bari imwe igaca kwa Serumogo cyangwa kabiri gatatu kugira ngo batere centre. Iyo ubashije rero kumetiriza impande birakorohera, ariko yari match ikomeye. Iyi minota 30 n'ingahe numvaga ari nk'isaha n'igice. Umutoza, bamwe bati abakinnyi bawe bamwe na bamwe babagezeho muri iyi myiteguro y'iminsi 3 mwari mutegereje ibisubizo bya FERWAFA, humvikana ijwi uvuga ko wamaze kubimenya. Waba wabahinduye kuri iyi match cyangwa byarangiye babuze aho baca? Nta mukinnyi bigeze bageraho. Abakinnyi ba Bugesera ni abakinnyi beza, ushobora kuba ari mind game, ariko nta mukinnyi bigeze bageraho. Ni abakinnyi bafite contrat, bahembwa neza, badafitiwe ikirarane. Nkavuga rero ko nta kibazo cyari gihari. Uno munsi nshobora kubanza uyu, ejo nkashyiramo undi, bitewe na match wenda umuntu amaze gukina ashobora no kuba arushye. Niyo mpamvu mwabonye bamwe ngenda mbaruhura, nkagenda nshyiramo abandi. Coach, kurara muri local mugiye kubikora, mugiye kubikomeza no ku yindi mikino ibiri iri imbere? Wabibaza Perezida Gahigi cyangwa umuvugizi w'ikipe. Njyewe bambwiye ngo tujye local, ndayisaba, bayima nkayijyamo, batayima tukajya mu rugo. Waba ugiye kuyisaba ku zindi match? Match zose ngiye, kubera nshaka unbeaten, zose ndaza kuzisaba, ku buryo zose wenda twanaguma muri iyo hoteli tukazava mu ishampiyona irangiye. Ariko se coach, tubwire nkawe nka Camarade, ibanga ryawe ni irihe? Waje kuri iki kibuga, ikipe ya Bugesera kuhatsindira bidashoboka, imaze imyaka irenga 2 itatsindira, watsindira Marine, utsinze Rayon Sport, ariko n'ingufu wekiseresheje, yaba izo local nk'uko bagenzi bacu babivuga, yewe no mu kibuga, ibanga nka Camarade bari irihe muri ibi bihe bya nyuma mu gushaka intsinzi? Camarade ko amaze kuba izina ritinyitse. Nyeka ari vestiaire, nyeka ari vestiaire. Iyo ubanye n'abakinnyi neza, abakinnyi ukabereka ko aribo ba acteur, wowe uraza ugatoza, wasakuza aha ngaho umuntu akawukubita n'akaboko penaliti. Ariko iyo ubashije kubana nabo neza, ukabasabira uburenganzira bwabo, abakinnyi baragukorera. Mpamya rero ko nta kindi gihambaye usibye no kubereka wenda amakosa amwe n'amwe. Kubere narebye amavideo y'ama match bagiye bakina mbere, ngenda mbona harimo amakosa, tukaza tukayakosora, biza no gukunda. Rero no gushima Imana. Ubu Rayon Sport no kwiyakira imbere ya Camarade Oya. no kwitsinda mu gikombe cy'amahoro 2013 yibabaje, yikura, navuga ngo uyigabanyiriza amahirwe ku gikombe. Rayon Sport imbere ya Camarade n'ubwoba? Ntabwo jyewe nigeze nyikura ku gikombe Rayon Sport. Nashatse uburyo jyewe mbona atatu ngo nanjye mve mu zimanuka. Ibya Rayon Sport by'igikombe ntabwo mbizi. Ibyo nzi bya Bugesera by'uko yansabye kutamanuka, nibyo rero narwanaga nabyo. Nkavuga rero ngo ntabwo wahamya ngo ejo nongera nkahura nayo nkayitsinda, ntabwo bishoboka. Niyo wahura nayo ukayitsinda, wahura nayo ikagutsinda, ni ekipe ikomeye. Nkavuga rero ko uno munsi wari umunsi wanjye. Yari iminsi 2 ikomeye. Gukina na Rayon Sport ukajya kuryama utegereje indi match, iyo minsi nagusinzira. Ubu nibura ngiye kuryama. Coach, motivation yo kuba bakinnye nta bafana bahari, ntabwo wavuga ko wenda nabyo byabafashije? Byambabaje. Nashakaga gukina bahari, kuko burya iyo bahari babashyira kuri pressure, babashyira kuri pressure. Iyo uwishe umufana usanga nabo bagiye kuri pressure. Wenda icyamfashije ni uko nabashije kuvuga ijwi rikajya ryumvikana, ariko kuba abafana batari bahari nta pressure, nta kibazo cyateje. Muri staff hari abatoza bahagaritse, Bakame w'abanyezamu na Peter Otema Kagabo wa fitness. Harimo akaboko ka Camarade mu kubahagarika? Byagenze bite? Baragaruka? Sobanurira. Wenda mugiye mudufasha abatoza, mwajya mudufasha ibintu biri muri technique, wenda mukegera abayobozi nka ba SG, abavugizi b'ikipe. Njye nabwiwe n'ubuyobozi ko abo batoza tutari bukomezanye. Iyo rero mbibwiwe n'ubuyobozi, ni nk'uko nanjye ubu nazi niba nzakomezanya nabo kuri Etincelles, usibye wenda ko aya manota aya ya Rayon azatuma nkomezanya, wenda ibindi niho bizaba bikomeye. Ariko ntabwo umuntu umenya ngo ni ryari umutoza ahagaze. Ni kubera iki? Ubuyobozi bwarabimbwiye. Ibisigaye mwaza kubaza neza ubuyobozi, bwabasobanura bakababwira impamvu bwabahagaritse. Ntabwo we bikubangamiye gukora udafite umutoza w'abazamu ndetse n'abandi na match wenda zigiye? Nari maze kumenyera kudatera amakona, ariko birangora. Hari igihe nanayitera igihengeka kubera atari byo nari menyereye, birangora cyane. Noneho ujya no kuri pressure. Iyo uri concentré muri vestiaire, uri gutekereza iby'ikipe, ariko iyo uri gutera kona, uri kubakoresha, ntabwo uri concentré ya 100%. Nkavuga rero ngo ni ikintu ubuyobozi buri kwiga, ejo bundi bashobora kugaruka. Murakoze cyane. Murakoze namwe.